Bini bitu muri kora mukira kora abona nirebera makuru ariko se papa uziko abona ma yashize abona masi yabura gushira gute ne yabura gushira gute akaba ariko zayiye kicisha abona ma yabura gushira ute buri munsi azabasore barindwi Yesu Yesu we baje kugusura kandi rwose bigana abona yo pirata gas asore dali eh komeze mivuge washe bose kandi bose bari abona ma bari ugira ho numwe bagumunane Jesus is not Debira via la ci. Me canza mamma gari dicci. Fate poza. Quando vi gese ndarambiwe. Nahashitse umva wenda gusura nta kibazo nimba viyo nta uhari igihe uzazo shakira usumbira ngiye ngusura njye nje nzaza ngusura eh kanze ndahageza gutya rekanze abakobwa bafite ubushuhe n'abasore bafite ubushuhe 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 ashende wowe naka n'ishi bwisto Turgie show Ahiye Ahunyuze hose ni good vibes DJ fata kuri fade Made beat kora kora Jesu Sishi Kuchia teje chasu Sasha, ubundi murakunda? Yee, turakunda. Subiramo ndebe. Yeza. Wora sha tamwici. Subiramo mvete na amwe kwa. Ari kwa batira bashitse. Umva. Umwana wanje. Yesu we. Mese kendo yazo wanjije. Ishe ndi mu mpobe. Kula patatira bashitse. Umva. Chao. Ako sisha ubundi reka tuganire ubundi ingamba leta yashyizeho murasisi ubundi ingendo zidateganije nk'urwa ruruzi ese umukobwa nimba mpamagara afite ubushyuhe nikaza nimba ka ubushyuhe none ushatse kuvuka umwana wanjye ari inkono wanjye kane se sheri tugire ugize ngo ugurira ese n'uyu nguyu niwe ikigizi ukunda kingana cyose kabona tugire ndayambaya
Bakiye kugira mungire muze muze no nta myaka 18 afite mwaka bya afite nka 35 yo kuwe mugeze baraje Yesu akite encho ibe kandi dikirego ni muri bibi atawone ibigambo byawe yagenze bite wowe cyangwa bafite ubwoba murakoze bayobozi yagenze nyine ukuntu byagenze byatangiye mfite amabuye abiri ntayo kubaka noneho njye uko mumenye nasamabuye nabo baratukomesha nifero nyine uru rwanda rwaje rushaka kumkomera umukobwa wanjye sibyo njyewe nyine nari ngiye kumukumaze kubyimba ngo bagire ngo ubushyuhe I'm not going to be able to do this. Nibyo ariko koko wasanga ari ibyo ngo arya ngo umwana utagira ubwanwa afite imyaka 30 ariko se arambeshe akubeshe koko umwana koko nibyo ubwanwa bwanwa afite uyu musaza uramukoresha mutuzi ko ariho twajya gufunga umwana wanjye urantanze Yes, we